men that have to give enough love to the akamenya ko umugabo atagomba gusharira mu rugo rwe, and a man has to not be bitter to the wife, atagomba kubayoboresha itegeko, and he doesn't have to lead them very bad, atagomba kwinjira abantu bose bagahinda umushitsi, and enters the house and everybody troubles, ahubwo yinjira ari umugwaneza, and that he needs to enter the house akamenya ko ari umutaka, and he needs to know that he's a shelter, umutaka rundi umugore we, and in the shelter he is and after him there is a kandi abo bose ugomba kubatwikira, and all of them you have to cover them, abo bose ni ugomba kubatwikira, all of them he needs to shelter them, ntabwo umugore ugomba gutwikira umuryango, and that you need to shelter family, n'umupfakazi nawe, and even the widow, nawe Yesu amuba hejuru, Jesus is above you, akamuha gutwikira, and needs abagabo Imana baremeye gutwikira, God created the men to be as shelters, tugaruke ku rufatiro, so that to be a pillar. Imana yacu cyubahiro. Muracyankuze, mwankuze, gera ntabwo njya ntinda ku gatuti, I don't delay here. nkunda kujyayo nkavayo vuba mukingunda kugira ngo muzantumire. I just try to teach so quickly so that I can go while you still love me.